Muvandimwe, dore wowe udukurikiye kuri channel yacu yitwa GMV Official, ndagusaba gukanda subscribe, ugafungura inzogera, ubundi ukadukurikirana buri munsi uko bwije n'uko bukeye. Tuzajya tubagezaho ibintu byiza cyane. Uyu munsi rero tugiye gutangira n'umujene w'umukobwa w'umwari mwiza w'u Rwanda, bamwita Ineza Sandrine. Agiye kutugezaho ubuhamya bwamubayeho, ibintu byamubayeho. So rero nimbakunze, tega amatwi yumvire. Sandrine ati: "Nkicyuzuza imyaka 18, hari umuhungu wansabye ko dukundana, ansaba ko dukundana, turakundana, dukundanye n'igihe kinini pe, ibyo twakundanye hafi imyaka 2. Umunsi umwe aza kumbwira ati njye kumusura, kandi uwo munsi yari yabimbwiriyeho mu rugo ntabwo bari bahari, abandi bana bose bo mu rugo bari bagiye kwiga. Nanjye ndavuga ati n'undi nta kintu ndi gukora, reka nze musure, kuko yari yabanjije no kumbwira ko arwaye. Nanjye ndoga, ndagenda, ndakinga, ndagenda njya kumusura. Singezeyo nsanga koko nk'uko yabimbwiye aryamye mu buriri. Arambwira ati icara ku buriri. Ndamubwira ati reka mfate agatebe, ntarebe nta kintu nawe, reka nicare ku gatebe. Aba aranyangiye, arambwira ngo icare mu buriri, ariko kuko ndwaye nta kintu nakugira, turabizi ndagukunda, nta kintu naguhemukira. Nanjye naramukundiye nk'umuntu nari nizeye, ndagenda nicara ku buriri. Arambwira ati sha narwaye, nkuraho narwaye, umutwe uri kundya, mu nda hamereye nabi, ndi guhora nduka buri kanya, mbese byancanze, ubanza banandoze. Nanjye ndavuga ati se uri kubabara he? Arambwira ati kuraho ishuka urebe. Nkigikuraho ishuka nahise ndwara igihumure, numvishe ubwoba bunyishe, narebye ahantu ndi mbona ni jyenyine, nsanga mbese ni hagati mu mazi abira. Ese waba ushaka kumenya ikintu cyabaye ngikuraho ishuka? Nakuyeho ishuka nsanga umusore yambaye ubusa buri buri, nta na boxer yambaye. Ndatungurwa nipfuka mu maso. Arambwira ati reba nta kibazo, iyo ni surprise naguteguriye. Atangira kunkurubangana cyane, araza nanjye nshyira ku buriri, ankuriramo imyenda, mbona ashatse kundyamaho. Gerageza nshakisha ukuntu navuza induru amfuka umunwa, biranga, aba ankuyemo ikariso. So niba ushaka gukurikirana iyi videwo, iyi nkuru yacu, kora subscribe. Mu kanya turaje tubahe igice cya kabiri, mwiyumvire ukuntu yamaze gukuramo Sandrine ikariso ye. Nimba wakunze iyi nkuru, kora subscribe, nicyo kintu ndi kubibutsa, ufungure n'inzogera, ubundi twatakane mu gice gikurikira.